Nongeye kubasuhuza mbaramutsa neza, nshuti bavandimwe, mwaramukanye amahoro y'Imana. Nkaba mbashimira cyane kuba mukomeje kutwereka ko turi kumwe, ndetse munadushyigikiye mu biganiro byacu dukora. Natinze rero, mbaye mberetse ko hari amakuru twakiriye muri dashboard muri Pi Network. Twakiriye amakuru y'uko bagomba ya PiFest, aho batwemerera kuba twatangira gukoresha Pi zacu, aho bari gushishikariza abacuruzi bashobora kuba bariyandikishije mu bucuruzi, cyangwa wenda niyo bataba bariyandikishije ariko bashaka gukorana na Pi Network. Byakabaye byiza yuko buri wese urimo aracuruza cyangwa afite ibintu ashaka gucuruza akagomba kubanza agasikana code yiwe iriya afite muri nuza muri iyo yinjiye muri porogaramu yiwe, hari code baba baramwemereye kuba yacuruzaho ye agomba kujya akoresha. Iriya uragenda ukayisikana, ujya muri cyber ukayisikana, wamara kuyisikana ukaza ukayipurima, warangiza ukayishyira ahantu ku kibambasi cyangwa wenda kuri ya etajeri imwe mucururizaho. Warangiza buri serivisi yose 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 ugiye gutanga, apfa kuba ari serivisi ishobora kugurwa, yaba ucuruza amakarito y'inzoga, waba ucuruza amakarito yenda ya biswi, waba ucuruza buri kimwe cyose wacuruza cyose, yaba ucuruza ibintu binini nk'imodoka, nk'iki byose, icyo wacuruza cyose wumva ushobora gukorana na Pi, wakagombye kugenda ugasikana iriya code kugira ngo bajye bakwishyura babicishije hariya hantu. Hanze babitangiye mbere, kubera ko hanze buriya baturusha amakuru menshi agiye atandukanye, aho ho baba bafite amakuru mbere. Twabonaga muri China, muri Indonesia bagenda bakoresha iriya code, bagenda bagura. Cyane cyane twabonaga bagura ibintu by'imbuto, ibintu by'imiceri, ibintu n'imodoka d'abord nigeze kubona bazigura. Ubwo urumva bo ibintu amakuru yo bari bayafite cyane cyane, kuko bo bakorana hafi na hafi na bariya, kuko nibo bayitugezaho imishinga yose tugeraho. Bo bafite amakuru ashoboka, kuko na ba nyiri kuyigira, kuyisohora, bo bakomoka muri biriya bihugu. Urumva ibyo byose baba bafite amakuru menshi agiye atandukanye. Buri wese nkagenda amushishikariza yuko yagerageza gukorana na Pi, yagerageza kugenda agakorana nazo rwose, ku buryo niba waba ufite akantu gato ucuruza, nyaboneka iyandikishemo ubashe kuba wagurirwa, nawe wagurirwa amasoko. Hari igihe rimwe tuzajya dukenera kujya kurangura hanze, bikaba ngombwa yuko hagenda abantu bakorana na Pi, biyandikishijemo ko bafite ubucuruzi runaka bakorana nabwo. Ni byiza yuko rero twatangira kubimenyera. Iyi ni code nshya yaje ko tugomba kuyikurikiza. Urabona ko hari PGV, PGM, ariyo yanditse ati ngo ni Pi Global Market. Urumva ni ubucuruzi dushobora kuba twakorera hafi aho, ariko nanone bushobora kuba bwagutse, dushobora kujyana ku mubumbe wose. Ushobora kuba twajya kugura wenda mu Bushinwa, twajya kugura hehe. Ubu ngubu twemeye kuba najya kugura muri Indonesia, nkajya kuguraho ikintu nka yenda nk'umuntu uherereye wenda muri za Qatar, umuntu uherereye muri za Saudi Arabia, hose, ahantu hose aherereye ariko hashobora kuba hakora Pi Network, abacuruzi bemera kuba bayikoresha, uwo muntu yemerewe kuba yagenda akagura. Ntimugire ubwoba, mugende mwishyure. Gusa icya mbere, ikintu nongera kubibutsa, murinde passphrase zanyu. Mbere y'uko ugura, abanza ucunge neza ibyo ugiye kugura ni ibiki. Ese ndabyishimiye? Sawa sawa.